Chuti namwe bavandimwe duhurano kuri studio umutware ndabasuhuje mwese mbifuriza amahoro kandi n'ibyishimo. Ni jewe bikorwa singira nkabo Firmane turi kuganira muri iyo mwanya kandi ndagira ngo mbahe ikaze neza mwese. Uyu munsi ni umunsi mukuru hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu Rwanda. Nkaba ndi kugira ngo tuze gutangira ikiganiro nababwiye ko tuzakora. Ikiganiro nise ko ari ikiganiro cyo kubabwira Amerika mutazi. Amerika tutajya ducuruza bisanzwe nk'abanyamakuru. So uyu munsi rero ndaza kwirirwa mu modoka ndi kubereka Amerika mutazi. Cyane cyane ko ari umunsi ukomeye. Uyu ni umunsi w'isabukuru y'imyaka 243 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibonye ubwigenge. Naho mu Rwanda uyu munsi akaba ari umunsi wo kwibohoza wiswe umunsi w'isabukuru y'imyaka 25 u Rwanda rwibohoje. So murumva hano hari isabukuru y'imyaka 243 y'ubwigenge. Mu Rwanda dufite imyaka 25 yo kwibohoza. So ubu rero ndi mu modoka, umunsi wanjye uratangiye, ni mu gitondo. Nkuko nababwiye, ibyo nkora byose nta editing nzajya nkora kuri iyi shene, ariko ndashaka kuza kuganira namwe live nimara gutangira kugera aho ngeze. Ariko maze kubona ko iyi shene maze gufungura ntago ifite abantu bahagije kugira ngo mbashe kujya kuri live. So icyo rero nkeneye mwese ko mukanda aho hasi kuri subscribe kugira ngo mbashe kuganira namwe live. Ariko kuko uyu munsi ari umunsi ukomeye kandi nshaka kubereka Amerika mutazi, imwe tutabacururizaho, ndaza kuza gukoresha indi sheni nkoresha ku kazi. Yo nshobora kuyikoreshaho live kuko ifite abasubscriber benshi, kugira ngo mbereke ibyo ndi gukora en direct muri uwo mwanya kwa. So ariko rero kubera ko aka kanya aribwo ngitangira umunsi wanjye, ndi gukoresha iyi sheni y'umutware. Ndifuza ko mwese mwiyandikisha aho hasi mugasubscribinga kugira ngo mbashe kugira abantu bahagije mbereke ibyo nshaka kubereka tudakoze editing. Again, uku nikomeze, uyu munsi ndi kubageraho nka bikorwa singira nkabo, ndakoresheje access ubundi nsanzwe nkoresha y'abanyamakuru. Ibyo ndi gukora byose namwe mushobora kubyikorera. So ubu ngubu ntangiye umunsi wanjye, nje kunywa essence, nkeneye kugira ngo ngire essence ihagije noneho tubashe kuza kwirirwana. So hagati aho ngaho rero, hano muri Amerika ibyo batababwira bya mbere ni uko kunywa essence hano muri Amerika urayinyweshereza. So kuyinyweshereza ntago nibuka kera ndi umwana ko twajyaga kuri station ya gaze noneho bakagushyiramo essence. So ahangaha rero ntago ariko bimeze, ahangaha uri wiha essence ubwawe. So dukoresha amakarita iyo uri gushaka essence. Dore ngiye gukoresha iyi karita, ndi ahantu bita Royal Farm. So batanga za essence. So icya mbere ngiye kubabwira Amerika batababwira ni uko ibintu byose birahenda hano. So essence hano tuyigura, hari essence y'ibice bitatu, sinzi nimba mubasha kubona hano. So hari essence bita regular, hari essence yitwa plus na essence ya super, sibyo? So sinzi nimba mubona ibiciro. Essence ya mbere ni amadolari 2.69, ya kabiri ikaba amadolari 2.89, ya nyuma ikaba amadolari 3.20. So bitewe rero na essence uri gushaka kunywa uhitamo. Nshyizemo ikarita yanjye hariya noneho ugahitamo essence runaka ushaka. So dore ibyo ndi gukora hano. So batrizenze bansaba gushyiramo code, ntago nyibereka utajya kunkoreshereza ikarita, just joking. Anyway, noneho ubwo ngubwo ntashyiramo essence. So biri ready.
So ngiye gushyiramo essence yanjye hangaha. Sinzi nimba muri kubona. Okay, maze kugishyiramo. So rero iyo ndi kunywa essence, ngwa essence rimwe ku munsi ngomba kuzuza kugira ngo ntaza gukomeza njya gusaba essence. So hano rero turi inkwesha nkuko mubibona. So ndakomeza nkwe mpaka imodoka imaze kuzura. So urebye essence hanga kubera ko ihenda kugira ngo wuzuze imodoka ni nko kunywesha imodoka yanjye ni ntoya iyo ndi gutwara uyu munsi inywesha amadolari ageze nko kuri ndakeka ari nka 40-45 asinzi uko angana mu mafaranga y'amanyarwanda ni birashoboka banza hari eshanje ari nka 198 ndaza kureba neza so ntago ahangaha ndaza kunywesha probably amadolari ageze nko kuri 40 gutyo kugira ngo yuzure ariko already nari mfite gaze mu modoka essence mu modoka so ntago ishobora ntagiza kuyanywa yose in any case ndaza kwereka amafaranga iri kunywa so far dore biracyari kubara so no kubabwira icyambere mutazi ibintu hano birahenda muri Amerika so kubera ko ibintu byose bihenda hano muri Amerika ni ngombwa yuko ugomba kubanza ku nk'abantu mushaka kuza muri Amerika mugomba gukenera kubasha kumenya kubaho kubera ko nimba essence yonyine ingana gutya okay essence irarangiye muri uyu mwanya nge nkwesheje amadolari 38 so niyo banshargence ikindi nkuko mubibona nta muntu uza kureba nimba ngo anapeye iyi karita yanjye idakoze ntago bampa essence ariko nk'umugengizi ikibazo njyamo imbere kugira ngo mbese babitaking care of sorry nababwiye ko ndakoresha icyongereza kugira ngo bamfashe ibyo nibyo nashaka kuvuga nkuko nababwiye akenshi mba ndi kuvuga mu cyongereza so ntago ndagerageza gukomeza kuvuga mu kinyarwanda simvuge mu cyongereza anyway ya minota yacu ya mbere igiye kurangira so mukanya ndagikupa so nk'ubu ngubu ndi gutsindagira kugira ngo hajyemo essence irangiye so nkwesheje amadolari 35 ntago nashaka kunywesha amadolari 34 gusa mvanyemo ikintu cyanjye hano noneho ngiye kujya gusaba receipt bambwiye ko hano hanze idahari ariko ubundi ushobora kwibona ahangaha so iki ni icyambere ko essence ya hano muri Amerika irahenda kubera ariko ko henda kugira ngo tugende gusa ngombye gushyira amadolari 35 kandi murabyumva ko ntago ari amadolari makeya so ubu ngubu ngiye kujyamo imbere kugira ngo mbasabe ntuza receipt kubera ko ngomba gushaka amadolari yanjye 35 mbahaye mu bintu bya tax nabyo nzaba ndibabwira kubera ko ubu ngubu ndi gukora so ntago rero ndibuze kunywesha amafaranga y'ubusa gusa so harya bwo ni nanyweye kuri gaze. Hi, how are you? Can I get receipt on number 8, please? Looks like you ran out some receipt. Happy 4th, by the way. Yeah, they're jamming. Oh, they're jamming? $35? That's correct. Mm-hmm. I appreciate it. Have a good one. All right. It's okay. So, maze rero episode ya mbere irangiye dore bamaze kumpa receipt ko nanyweshe kumba mfashe gaze. So ndabashimiye mwese muri kubasha kunkurikira uyu munsi turaba turi kumwe ibyo nkora byose ndabikora live so ndashaka ko muza kujya kuri channel yitwa Humus Man Gives ndayibandikiraho niyo ndibuze kuza gukoresha kugira ngo mbashe kuganira namwe live mbereka ibyo ndi kwereka so icyambere mbashe kubabwira nuko ibyo batababwira byo muri Amerika nuko ibintu byose bihenda so dukomeze ubu ngubu ndahafashe naho mukanya ndabashimiye mwese muri kubibona ni njyewe bikorwa singera nk'aba Freeman turi kugana hano muri studio umutware ndi kurangiza nihuta kubera ko iminota yacu ishize murakoze cyane.